izuba nirirenga turangije imirimo, ubwo tuzaba tunaniwe. Uhora utwara byose niwe uzadukiza, durire kuri Siyoni, tuzahurirayo, koko tuzahurirayo, tuzibanira na Yesu muri icyo gihugu cyiza. Tuzahurirayo, koko tuzahurirayo, twibanire mu ikuzo rye. Amen, amen. Imana ishimwe cyane kandi ihabwe icyubahiro ko iduhaye amahirwe ndetse n'umugisha byo kongera kubaho no muri uyu munsi. Imana ibiherwe icyubahiro. Muvandimwe, inshuti zanjye aho muri hose, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Mwaramutse neza. Imana ishimwe ko wongeye uyu munsi ku buzima bwawe. Ni ukuri byakabaye ishimwe ryawe, kandi niba ari ishimwe ryawe Imana ibishimirwe. Genda bishimira Imana, natwe twese dukwiriye kubishimira Imana. Imana ibiherwe icyubahiro. Imana itwongeye umunsi ngo twongere guhitamo, duhitemo neza cyangwa se nabi, ariko umugambi w'Imana nuko twahitamo neza. Ntabwo yifuza ko duhitamo nabi, niyo mpamvu twongeye uyu munsi, kuko iyo yifuza ko duhitamo nabi n'ubundi yakaba yakure tukagendera muri ya mahitamo mabi wahisemo umunsi w'ejo, ariko irongera kubyuye kugira ngo ukosore ibyo wangije ejo, ukosore ibyo wangije ubuzima bwawe bwose, uhinduke ufate icyerekezo kizima cyo kwiyegurira Kristo akubera umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Reka rero dusenge twiganire ku magambo y'ubugingo. Kugendana na Kristo uyu munsi ni ibyiringiro byanjye n'ibyiringiro by'uwizera wese. Data mwiza, umubyeyi udukunda, wera wa Isirayeli, ndagushimye cyane, ngushimiye ineza yawe itangaje itarondoreka, akanwa k'umuntu naho yaba umuhanga ute atabasha kurondora, ni ukuri izina rye rihabwa icyubahiro. Gushimiye ko wadukunze ikiremwa muntu, urukundo wadukunze rurenze urw'umwana w'umuntu yabasha gutekereza. Nyagasani ni rurerure kuruta uburebure bwose twigeze tubona, ruragutse kuruta ikirere tureba. Nyagasani ni rwinshi ntabwo twabasha kurondora ibyarwo, niyo mpamvu rwadusagutse rukaturoba rukadukiza. Ni ukuri Data bihererwa icyubahiro. Ndinginze cyane ngo n'abatarakizwa n'uru rukundo uyu munsi rwongere kuresha imitima yabo. Nyagasani reka uyikangure ubwo yamaze kubikinya, reka uyikangure n'ubwo yinangiye, ongera kubereka amahitamo asobanutse imbere yabo, ariyo bugingo n'urupfu, bashoboze guhitamo neza kugira ngo bazabone ibyiza. Nibigenda gutyo izina rye rihabwe icyubahiro. Bana natwe magambo tugiye kwigana, nubwo ari make uyakoresha ibikomeye muri twebwe. Ibyo ngusabye nkwizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mena, reka dufate ibira zacu abatarajya mu mirimo aho bishobokera, turebe mu Baroma igice cyabo cya 7:5 ku murongo waho wa 12. Hari amagambo avuga ngo Yesu yaturokoye iteka ryazanywe n'igicumuro cya Adamu. Yesu mwiza, Yesu dukunda. Yemwe hari amagambo meza nasomye iteka mbere ibyiringiro avuga ngo Yesu akunda umuntu wese nk'aho ari we wenyine yapfiriye, ngo kandi nimba buri wese imukora ku mutima. Ayo magambo nayasomye mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose ku cyigisho kivuga ngo umushumba wavuye mu ijuru. Ni cyiza, nkwifurije kukiga, kirimo amagambo meza kandi ahumuriza. Akunda umuntu wese nk'aho ari wenyine yapfiriye. Nawe uko waba ubayeho kose, ubuzima bwawe bwuzuye akavuyo n'umujagararo, uba mu byaha n'amafuti, umva agukunda nk'aho ari we wenyine yapfiriye. Kandi burya nubwo uri umunyabyaha, intimba zawe zimukora ku mutima. Niyo mpamvu rimwe na rimwe ujya ubona agenda akemura ibintu byawe, akugirira neza. Waba wagize ibibazo ukamutakira ukabona arabikemuye, nubwo umwanga utamuha umutima wawe, umutakira gusa iyo uri mu bibazo. Ariko iyo ifaranga ryabonetse, iyo ibintu biri kugenda neza, iyo umuryango ukomera amashyi, iyo abana babonetse, iyo inshuti bimeze sawa, umwirengagiza ukamutera umugongo. Ariko we intimba zawe cyagihurira ucuritse umutwe mu maguru wibaza uko biri bugende, byose bimukora ku mutima, akumva babajwe nabyo akakurengera. Rero aragukunda nshuti yanjye, aradukunda twese. Yaturokoye iteka ryazanywe na Adamu.
ry'igicumuro cyazanywe na Adamu. Ubwo twari dupfuye turimbutse tuzize ibicumuro byacu, yaratuzuye, ahabwa icyubahiro. Yatuzurishije ukuzuka kwe, yatuzurishije urupfu rwe, nirwo rwatubeshejeho. Reka dusome rero ku murongo wa 12 ngo uko bimeze bityo nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose uko bose bakoze ibyaha. Icyaha cyazanywe n'umuntu umwe, ndetse urupfu rukazanwa n'ibyaha by'uwo muntu. Rero niko bimeze muri iyi si, turayibona impfu zisimburanwa n'izindi. Abaturanyi bacu baragenda tubareba tukababara, tuzongera kubabona, ariko kubizera baba basinziriye, kandi tuba dufite ibyiringiro byo kuzongera kubonana. Abo bo niba bagipfa kuko bamaze gukira ibyaha, kuko ibyaha nibyo bitera urupfu ubundi, ariko iyo bamaze gukira urubori rw'urupfu aricyo cyaha, barasinzira bagasinzira mu gituza cy'umwami wacu, umunsi azagaruka akazabazura. Ngo amategeko ataratangwa icyaha cyabuze mu isi, ariko nawe kibarwaho amategeko adahari. Icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose, yego urupfu uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose, urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu. Yego ngo urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga wajyaga kuzaza. Ngo ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'igicumuro. N'icyo gicumuro Imana ihabwa icyubahiro. Igicumuro cyaduciriyeho iteka, kituzanira umuvumo, kiduteza urupfu, ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro. Iyo bavuze impano ni ikintu utagura. Niyo umuntu yego murihangana, iyo umuntu yaguhereza impano y'akantu gatoya, mu by'ukuri ivuye ku mutima, ntabwo uba ushobora kubona igiciro wayigura. Ariko impano y'ubuntu bw'Imana yo, yego muranyihanganira, ndumva nsa nk'uwasaraye, reka twikomereze, ibindi byose tuzagenda bikemura. Impano y'ubuntu bw'Imana yo irarenze, ntitwabona igiciro twayigura. Ngo ahubwo ngo ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo gicumuro, kuko ubw'igicumuro cy'umwe cyateje abantu benshi urupfu, niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo byarushijeho gusaga kuri benshi. Imana ihabwa icyubahiro. Igicumuro cya Adamu cyateje ishyano isi yose, kituzanira urupfu, kiduciraho iteka, ariko impano y'ubuntu bw'Imana aribwo bwa Yesu Kristo niko bwarushijeho gusaga kuri benshi. Ubuzima bwa Yesu Kristo bwahinduye imibereho yacu twese. Rero ubyemeye nawe uyu munsi yakubera ibyiringiro. Reka twikomereze mu gitabo cy'inama nyihanganire integuza volume ya mbere, tuyikunuze ku ipaji ya 6, ahantu tugeze ku ititiri ivuga ngo none se icyaha ni iki? Yego hari amagambo avuga ngo icyaha ni icyaje mu muntu yemeye gucumura. Dore uko Bibiliya igisobanura. Matayo 7:20 hariho havuga ngo muzabimenyera ku mbuto zabo. Igiti cyiza ntigishobora kwera imbuto mbi, n'igiti kibi ntigishobora kwera imbuto nziza. Ngo icyaha ni ikiba mu muntu kimutera gukora nabi. Icyaha ni icyaje mu muntu igihe yemeraga gucumura, kandi icyaha ni ikintu kiba mu muntu kimutera gukora nabi. Icyaha ni ikibitera. Ibyaha byo ni imbuto, nizo zera ku cyaha. Icyaha ni kamere. Ngo icyaha ni ikiba mu muntu. Mu Baroma 7:14 hatubwira uburyo umutima uhana wahanganaga na kamere, aho yifuza gukora neza Paulo bikanga, akisanga yakoze nabi, avuga ati ngo sinjye kibe kibikora, ni icyaha kimbamo. Icyaha ni kamere, ariko yashoje avuga ngo Imana ishimwe kizajya inyiza. Ngo icyaha Abaroma 8:6 naho haravuga ibya kamere. Ngo icyaha ntabwo ari urutonde rw'ibikorwa bibi runaka dukwiriye kwirinda. Yego, ngo icyaha ntabwo ari urutonde rw'ibikorwa bibi runaka dukwiriye kwirinda, ahubwo icyaha ni kamere ubwayo yo mu ntekerezo mbi ubwazo ituma tubogamira ku bibi. Icyaha ni kamere ubwayo
yo mu ntekerezo mbi ubwazo ituma tubogamira ku bibi. Icyaha ntabwo ari urutonde rw'ibikorwa bibi dukora runaka, uvuge ngo njye naretse ubusinzi, ndeka ubusambanyi. Ego waretse ibyaha rwose n'ingeso mbi ni byiza kuzireka, ariko niba kamere idakuwemo n'ubundi ikibitera naho cyagiye, irari naho ryagiye, ushaka kubyibuza, ariko nurarikira n'ubundi Yesu yaravuze ngo nurarikiye akifuza umugore w'abandi aba ameze nk'uwamaze gusambana. Rero Imana iturengere kandi Umwuka Wera agenderera imitima yacu, twifuze kwihanira imbere y'Imana, twifuze kugera ku musaraba aho kamere n'inarijye bihanganira n'urukundo rwa Kristo, maze kubwo kwizera urukundo rwa Kristo rugatsinda imitima yacu, bikarangira umunyabyaha yiyeguriye Imana, akabohoka ku butware bwa kamere ndetse n'icyaha, akabarwa n'ubuntu bw'Imana. Imana ihabwa icyubahiro. Mbifurije kujyana na Kristo uyu munsi. Reka Umwuka Wera akomeje kubana natwe, kandi imbaraga ihindura imitima ikomeze kugendana natwe ndetse no kugendera muri iri jambo. Weho utaramwizera ngo nawe bikubere ibyiringiro, mwizere uyu munsi kandi umwemerere. Mbifurije imyiteguro myiza y'isabato uyu munsi. Reka Umwuka Wera atubere byose kandi atuvugishe, atuyobore mu izina rya Yesu. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye icyo wadukoreye, bihererwa icyubahiro. Ubuntu bwawe burenze uko twabuvuga, bwaraturokoye twari dupfuye, bwaraturengeye umuryango wa Adamu byari biturangiriyeho, ariko wemeye gutanga Kristo kugira ngo aturokore, aturengere, atuzure, ngo icyo ubuntu bwe bwazanye bitandukanye n'iki cyaha cyatuzaniye, bwo bwarushijeho kudusagaho kandi buraturokora. No kuri bihererwa icyubahiro. Reka umutima wose ubashe kubyumva, reka buri wese amenye ko umwitaho kandi umukunda, bitume nawe akwiyegurira kandi yemere kugengwa nawe. Nibyo nifurije, byifurije n'abanyumva bose, mu izina rya Yesu Kristo, amen.